Гачупаке, накуна гачума, нагачума падай. Гачупаке, лагачума калуе, декуранье менгивачу. Ndakuretse ndiye ntago nakureka mba nkubeshye niba ufite bitanu byongereho igihu mbubizane tubinywe rurupfu ry'abantu ugera mu rugo ukubita abantu umugore atakubaza iyo wiriwe shenge urupfu ry'abantu Shabza kuwa kabisa kuje Kumira Amakuru se? Nene. Ese kumbonuri n'amakaru urakiga? Aya, ntabwo nyiga ahubwo mvuye kurepeta. Uvuye kurepeta? Mu makorari? Kugira ngo bizagende. Kugira ngo tuzabe ko tuzabona ijoro. Muzabona ijoro? Ndabazi ahubwo. Ni amakerikeri yo gushaka kunsaba ku gacuma reka mu izina rya Yesu ahubwo nawe ndagira tujye tujyana gusenga ibyo kunywa ubyihore kugira uzaba nijoro tujye tujyana gusenga ntabwo ibyo bintu bibaho njye nkajya gusenga kugira ngo inzoga uzaba nijoro narengize ngo wenda ngo mu ijuru habayo inzoga nk'izi ngizi none ngo nzazikorere zibaye ariko habayo ibintu biryohereye byiza cyane ibyo bintu biryohereye njye sinabyemera reka nkubwire urumva harya ngo uvuye kurepeta naje kugira ngo uvuye kwiga kandi mbona amabere yawe aruta ya mapapayi yo munsi y'urwanjye ariko ikintu nari ndi kukubwira si byo njyewe ntago nayi ubuse Yesu na Aburahamu navugana na buruhe rurimi ko batazi ikinyarwanda ndi kubasaba kijana ukigera mu ijoro indimi ururimi bavugaga ukiri mu isi ntabwo ari bwongera kuvuga kubera ibyo bavuga ubu byumva neza cyane nawe ukabasubiza mukaganira ubu navugana na b'ikirimi cyabo cyaba neza ukigerayo nkabasaba n'akijana akijana ntabwo kajya kabaye reka nkubwire impamvu ngeje imbere jigo ntajya mu ijoro uri kubyumva mu ijuru ubundi ahantu hatari ibi bintu ngiye kukubwira sinahajya mu ijuru nta kabari kabayo mu ijuru nta ndaya zibayo uri kubyumva ariko uzi gufatira icupa ukarisomeza indaya mu izina rya Yesu ibyo uzabyihorere ibyo bizatuma ujya ikuzimu ahubwo reka nkubwire barambwiye ngo mu ijuru ngo mugire ubuntu ku buryo ngo umuntu avumba kandi njye sinshaka umuntu wamvumba icupa ryanjye tanamvumba nawe urumva ahubwo urumva jyana iryo juru ryawe njye nzigira ikuzimu niho haba indaya nzajya ndasomeza inzoga ni naho hataba ibintu byo kuvumba ibintu byo kuvumba zimbishaka ngo nimpuwe ngo mpereza jyana ijuru ryawe jyana ijuru ryawe jyana ijuru ryawe genda genda ashoye